Ibihe byiza abanyarwanda abanyarwanda kazi amahoro y'Imana abane namwe. Imwe mu nkuru ziri kuvugwa cyane ni inkuru ya couple yari imaze igihe gito. Couple yamamaye nk'abantu bakundana cyane ariko bakaba baratandukanye mu buryo abantu benshi bari kwibazaho, bakumva hari byabaye ari nk'amarozi yakoreshejwe kuko ari ibintu abantu benshi batari kwiyumvisha. Ni couple ya James na Oliver, yabaye couple yamamaye kuri YouTube aho bagiye berekana ubuzima bw'urukundo rwabo, bagenda bakora amashusho menshi atandukanye y'urukundo rwabo. Mbega baramamaye bakundirwa uko bakundanaga, abantu benshi bakavuga yuko babigiragaho. Mbega babaye icyitegererezo ku bantu benshi bakundanaga, yewe nabifuzaga kuzakundana. Bakavuga bati nanjye ninjya mu rukundo nzamera nka James na Oliver, kuko niyo couple ya mbere ikundana mu rwa Gasabo. Gusa ariko ibyagaragaraga kuri kamera byaje kuba bibyara ibindi, nyuma yuko umugabo ataye umugore akamutana n'abana agasanga ihabara. Ni inkuru y'umugore yatangaje avuga ko aciyemo nk'ukwezi ibyo bibaye, ubwo umugabo we James babanye muri Gicurasi na 2021, ubwo basezeranaga imbere y'Imana ko yamaze gutwarwa n'umudiaspora, ubu bakaba bari kuhira urukundo rwabo muri imwe mu mahoteli yo muri Kigali. Wakaba ari mu gahinda ari kwita ku bana uwo mugabo yamusigiye, barimo n'umwana muto w'amezi atatu. Ubundi nk'uko twavuze babanye umwaka 2021, mu gukundana kwaba ariko bahujwe muri imwe bita passe, kubera yuko bahujwe n'umu ex w'uwo musore witwa James. Ubwo mu ex yari inshuti ya Olive Irankunda, akaba nyine yarahoza akundana na James, aza kubahuza rero bahita bakundana. Uwo mu ex nawe wabaye marene wa Oliver, nuko rero bashinga umuryango, umuryango wa mama ye unakundirwa uko bakundanaga. Ariko abantu benshi bikaba byabacanze bibaza bati ibi ni ibiki biri kuba mu mubano wabo. Bavuga yuko batigeze banatongana, uyu mugabo ngo ni James yabaga ari umugabo mwiza mu rugo, yita ku mugore we atamubwira nabi na gato, gusa ngo akagira ihabara bavuganaga ryo hanze, ngo uwo mukobwa wo hanze akaba afite amafaranga menshi cyane. Ngo rero ngo uwo mukobwa bajyaga bavugana cyane, ngo uwo mukobwa akaba yarakundanye na James mu buto bwabo, ngo baniganye mu mashuri abanza, ngo akaba ari ex we uwo mu bwana. Rero Olive ngo yajyaga abaza James ati ariko uyu mukobwa bimeze gute, ati komba kemanga, ugasanga umusore ntabwo ashaka kubyumva. Olive aza kubyihorera ariko nyine akajya bikemanga. Ngo uwo mukobwa yari n'igihe yabasuye mu rugo rwabo, bityo yari inshuti y'umuryango. James Rongo yaherekeje uwo mukobwa, ngo mu kumuherekeza ngo yaratinze, umugore yibaza impamvu umugabo yatindanye n'uwo mukobwa. Ubu nibwo ari kubona icyajyaga mbere. Bajya gutandukana rongo mu ijoro ryabanjirije gutandukana, na kubwo ntabwo ari ugutandukana, bwo ni igihe umugabo yataga urugo. Ngo mu ijoro bari baraye neza rwose baseka, ngo bigeze mu masaha 9 umugore ahamagara umugabo wari uri ku kazi aramubwira ati mugabo mwiza urataha ryari? Umugabo yaramubwiye ngo ntabwo ndataha. Umugore agira ngo ni prank bajyaga banakora kuri YouTube channel yabo, ubwo agira ngo nyine ni prank arabyihorera. Bigeze mu masaha 5 z'ijoro, ijoro rinihira, arongera ahamagara uwo mugabo aramubwira ati sinza kandi sinzagaruka. Umugore ahita ashiduka abona yuko ibintu bitari prank, ahita abona yuko ibintu bigomba kuba bikaze. Uwo mugabo wo kuva icyo gihe ntabwo aragaruka mu rugo, ngo akaba ari kuhira urukundo n'umudiaspora muri imwe mu mahoteli ari i Kigali. Ubwo nyine akaba yarataye urugo, ibintu bifatwa nk'ububwa ku mugabo uwo ari we wese ubikoze. Uyu mugore yagiye ahamagara umugabo we mu bihe bitandukanye, dore ko n'abana bamubazaga batari ko papa ari he, ati papa ari he ko tumukumbuye. Uyu mubyeyi akabura uko abigenza, akaba ashobora guhamagara umugabo atari ko bite ko n'abana bagukumbuye,
nyamugabo agakomeza akamubera ibamba ngo aya n'igihe yamuhamagaye yitabwa n'iryo habara, hanyuma ngo riramubaza riti ariko ubundi uyu mugabo yagucitse urihe? Ubwo nyine yamubwiraga ko wenda ubwo nyine yabuze ubwenge, aramubwira ati umugabo yaje hano udahari. Ubwo nyine umugore ahita abona yuko nta kindi cyo gukora, umugabo yamaze kumuta. Gusa ariko n'ubundi mu gihe babanaga n'ubundi yajyaga bikeka cyane, ngo barandikiranaga cyane mesaje zitarangira, utu mesaje twa mu gitondo twa nimugoroba n'ibindi byose, birwa babwirana yuko bakumburanye. Umugore akabireba akabirenza amaso akagira ngo ni ubushuti bwabo busanzwe, kubera yuko yizeraga umugabo we by'ukuri, n'abari babazi bari bazi yuko bakundana by'ukuri, akumva ko bidashoboka ko yamuta akamutana n'abana n'abo mu muryango we nuko babibonaga. Gusa byarabaye nawe aratungurwa ngo umugabo nta nakivugishaho mu muryango we, yewe n'inshuti bahuriyeho n'uwo mugore nta kizivugisha, ubwo haraba yirinda yuko yakungwa n'uyu mugore. Uyu mugore ufite umutima umenetse ari kwita ku bana be, agerageza no kubarinda kumenya ibiri kuba. Mu ijwi rye akabwira uwo mugabo ati rwose aho uri hose girira impuhwe aba bana, ataba bana baragukumbuye. Akaba yizeye ko byanze bikunze n'ubundi umugabo wakimukunda. Gusa n'abandi bantu bari kuvuga yuko byanze bikunze ngo uyu mugabo yaba yararozwe, ngo kuko batumva ngo ukuntu ibi bintu byaba byarabaye bigendanye n'uko babazi n'uko bakundanaga. Gusa ariko bajyaga banabwirwa yuko byanze bikunze ngo abagore cyangwa abakobwa bazamutwara, aho babwiraga Olive batorive uyu mugabo uzana kuri iyi mihanda ukamwereka isi yose, bati byanze bikunze abagore n'abakobwa byanze bikunze bashobora kuzagutwara umugabo wawe. Uyu mugore arimo ashimira n'abantu bakomeje kumuba hafi, ariko akiyama abagabo bashaka no kumuprofita ngo bagenda bamuhoza, ariko bashaka kuzanamo ibindi akaba yabihanangirije. Akurikije ibiri kumubaho cyangwa se ubwo ibyamubayeho, yakebuye abagore bubatse yewe n'abakobwa ko bagomba kwitondera abakobwa cyangwa abagore bagenzi babo bagakomera ku bakunzi babo, kuko abakobwa n'abagore bari hanze aha ngo ntabwo boroshye. Nibyo rero ibyo uyu mugore n'umugabo we, ubwo ntabwo tuzi niba ari bya bindi bavuga ngo umugabo n'umwana wundi, kuyaza kumuvandimwe wenda ntabwo ari kumusiga gutya akamutana uruhinja rw'amezi atatu n'umwana urengeje imyaka ibiri, akaba mutaye nta kazi afite kuko umugabo niwe wari ufite akazi, umugore we nta kazi yari afite, agasanga habaye uvugwa yuko yakuruwe n'amafaranga uwo mukobwa afite, bigatuma asenya urugo rwe. Abantu benshi bakavuga yuko nibiba ari byo iki cyaba ari ikimenyetso cy'ububwa. Mwakoze kumva iki kiganiro, duhuriye mu bindi biganiro.